mwongeye kwirwaho neza bakunzi ba Zaratunyuze TV. Uyu munsi twabateguriye akamaro k'imbuto za watermelon ku buzima. Akenshi ukunze gusanga abantu benshi barya watermelon bakuramo imbuto zayo bakazijugunya. Aya ni amakosa akomeye cyane kuko imbuto za watermelon zifitiye akamaro kanini ubuzima bwacu. Hari bamwe bazitinya bavuga ko ari uburozi, ariko ibi si byo na gato. Abandi bakazitinyira ko zibiha cyangwa zishobora gusharira cyane. Nyamara izi mbuto ziraribwa kandi zibonekamo kalori nke n'intungamubiri nyinshi umubiri ukeneye. Imbuto za watermelon zibamo iki? Utu tubuto duto dufitiye akamaro umubiri wacu kuko dutuma umutima ukora neza ndetse tukongera ubudahangarwa. Tugizwe n'ibi bikurikira: dukungahaye cyane ku myunyungugu nka potassium, phosphore, umuringa na zinc. Nanone zikungahaye kuri vitamine B zitandukanye: B1, B2, B3, B6 na B9. Zifasha guhindura ibyo turya imbaraga umubiri ukoresha no gutuma urwungano rw'imyakura, bamwe bakunze kwita mu ndimi z'amahanga nervous system, rukora neza. Nanone dusangamo ubutare. Nanone tugasangamo magnesium ku rugero rwo hejuru. Nanone tugasangamo calcium nke. Twongera tugasangamo proteine nka arginine. Nubwo umubiri ushobora kuyikorera, harimo kurinda indwara z'udutsi duto tw'umubiri. Izindi acide amine z'ingenzi ku mubiri zibonekamo harimo tryptophan, lysine na acide glutamique. Akamaro k'imbuto za watermelon: icyambere, kongera imikorere myiza y'umutima. Kubera magnesium iboneka muri izi mbuto za watermelon, ifasha umutima gukomeza gutera neza no gutembereza amaraso ku muvuduko ukwiriye. Zifitemo ubushobozi bwo gufasha gusohora imyanda n'uburozi mu mubiri, antioxidant, kurinda ububyimbirwe no kongera imiyoboro y'amaraso bityo agatembera neza. Utu tubuto kandi ni isoko nziza y'ikinyabutabire cyitwa citrine. Ubushakashatsi bwagaragaje ko gifasha mu kugabanya umuvuduko ukabije w'amaraso mu miyoboro y'amaraso, bityo bikaba byafasha kwirinda indwara y'umuvuduko ukabije w'amaraso, hypertension. Zinc ibonekamo igira uruhare runini mu gutuma umutima ukora neza kuko igira uruhare mu kuringaniza uburyo calcium ikora mu turemangingo tw'umutima. Iyo calcium ibaye nyinshi bitera umutima gukora nabi. Icya kabiri, kongerera imbaraga ubudahangarwa bw'umubiri. Imbuto za watermelon zikungahaye cyane ku butare n'indi myunyungugu kimwe na vitamine B zitandukanye byongera ubudahangarwa. Cya gatatu, gufasha ubwonko gukora neza. Magnesium ibonekamo ifasha mu kwibuka cyane. Ifasha kandi mu kurinda kwibagirwa bigenda biza uko umuntu asaza. Ubwonko cyane cyane agace kitwa hippocampus gashinzwe ibijyanye no kwibuka bukenera urugero ruri hejuru rwa zinc. Iyi zinc ishobora kuyibonera muri izi mbuto. Cya kane, gukomeza umusatsi. Imbuto za watermelon zifasha mu gukomeza umusatsi no kurinda umusatsi gucika. Cya gatanu, zifasha mu kurwanya diyabete. Ubushakashatsi bwakozwe bwerekana ko imbuto za watermelon zigira uruhare mu ibikwa rya glycogen. Igira uruhare mu kongera isukari itembera mu maraso, bityo zikaba zaba nk'umuti wa diyabete kuko zinafasha kugabanya isukari mu maraso ku barwayi ba diyabete. Ahangaha kandi bakomeza bavuga ko zinc iboneka muri izi mbuto igira uruhare runini mu kuringaniza isukari mu maraso. Cya gatandatu, gusukura uruhu no kurwongerera ubuhehere. Watermelon ubwayo izwiho kugira amazi menshi kandi ahagije. Aya mazi afasha uruhu gukomeza korohera no gukora neza. Imbuto za watermelon zongerera uruhu kugaragara neza no kurinda ibiheri mu maso. Imyunyungugu ibonekamo cyane cyane magnesium igira uruhare runini mu kurinda indwara zitandukanye z'uruhu, gukanyarara ndetse n'iminkanyari. Imbuto za watermelon zirimo imyunyungugu ifasha mu ikorwa rya proteine. Zigira uruhare mu kwigabanya k'uturemangingo, kwiyuburura no gukora utundi dushya.
Magnesium ibonekamo kandi ifasha mu kugabanya umuvuduko uturemangingo dusazaho bityo bikarinda gusaza imburagihe. Imbuto za watermelon harimo izisa n'umweru, ziba zitarera neza, n'izisa n'umukara, izo ziba zeze neza kandi zibonekamo intungamubiri nyinshi. Kurya izi mbuto nk'uko tumaze kubibona bifite akamaro kanini ku buzima bwacu. Mu kuzirya ni byiza kuzihekenya neza kugira ngo umubiri ubone intungamubiri zihagije. Mwakoze kubana natwe.